Ihorere vayo. Akoze ka mbanze mbabaza. Mbese izi Uvuga mboga ngo mwazi tugurisha? Ahubwo urimo umuguzi, nta yandi magambo ushaka. Ese ndikuba naje kubakinisha mwagabo. Turi no Umenye kwihuta rero, ubundi, ishyura. turi kwihuta. Nishyure se? Ako se we mutuze we. Nanga Nuko ahubwo mwango wowe. Nishyure kamanze mbabwire. Ubundi mwe kwagurisha angahe? Kugurisha ngo. Itonde gatoya mbere y'icyo. Ubundi mwima ntuwande. Semwa. Nuwo rwamasero Wowe. w'umurimo. Koko se? N'uwanjye peke. Iyi nuwo rwamasero. Ibyangombwa ndabifite. Byose. Urumva ibintu mbese. Nanga ahubwo. Bwira ngo iki? None mwima nangahe? Mwe kugurisha angahe? Ni kari Venus Ushaka miliyoni. mwize. Ebyiri. Veni. Aho mu cyaro rwa amafaranga ari Uretse ubu nuko urabona- Uri ko nuri kwera. Tera ibuye nurigeze ririya umpaye ushaka. Yarigezayo. ari hirya se nanjye Ni- vugiriza. Tera ibuye nirigeze ririya Oya. umpaye ushaka. Reka manze Reka mbabwire njiriya rwose. avugirize wowe. Reka mbabwire, reka namwe wikeye kuko byagira ngo mwana nkwe. Nta mwana singa. Usanga aha nibura 200, 200,000 nibura angahe? Babiri. None Sinakubwiye ngo nabari Ko nawe nagushaka kugura 200 yagura uyu murima. None se kamubwire. Umurimo wo mu cyaro reka. Mubwire nawe atakibwira. Twe turi kwihuta duha 100. Ya mukobwa naduha 100, twe turi kwihuta. 100,000. Twe duha 100 twigendere, turi kwihuta. Ariko ku minywereho nemeye mwiriya bara harimo abaserive. Ubwo isambu twayigurishije miliyoni 6. Ushaka ukuntu cyaduhe tuyarya iminsi 2. Uravugose. Wamasirabo yewe yewe. Rwamasirabo twirukanke. Uwo ntari wa mugabo nyiririya sambu. Gatata we none umva mise nsonze. Nje Kajya umuntu kuri we. yahise handya. Oya tumanze tumu yavuga ngo turamwihishe. Ujya twiruka. Yeee! Umeze hite uzema wu Muzehe. uzema wuzi mu mwanya wa. Nimuze nimuze sha. Yewe ni muzehe. Nababuze rwose. Twari turi no kwirukanka. Nababuze ni ukuri. Natumye umwana ngaze kubashaka. Twe twari turi no kwirukanka buriya tubwire vuba vuba. Naho ubundi si. Mbona wagira mwasinze mwe. Oya ntabwo sinzi. Ntabwo muzi ko njye inzoga nazi mwagasomye da. Oya Rero buriya. mwahoze muri mwitega kugasoma mperuka se nina ahubwo ubwo twiberemo twitemberera. Cyemo naba harimo agasururu kamaze nk'icyumweru. Mw'iki gikombe hahindutse. Twaheruka none kubona ufite umushinga w'imboga. Maze umwaka ndi gusherashera muri ndi gusherashera Umushinga iriya hirya. rwose ni muzima. Gushereshera iriya hose. Ibintu bijyanye Niyo mpamvu n'ibintu. mwabuze. Aka gace naho nkaheruka. Amasira tugende tugende None si? tugende tugende. Ntabwo mwandangira umukiriya w'iyi sambu ko nasomye ko. Ntashomye da cyangwa kwagurisha. Iya ngaha. Ariko ko isambu isanzwe ari iyawe byo nibyo. Ngaha isambu ni iyanjye. Rwamasira isambu ni iyawe. Iyanjye da. Oya. Dore reba reba reba. Muzazana umukiriya mwebwe. Mumwereke hano hose na hariya. Na hariya hose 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 hose. Na biriya bigori byose na hariya. Hose hose mumwereke. Mushake umuti. Hey. Iyi ni iriya hose hose nahawe. Iriya hose. Se umurima ko nahawe. Ariko umurima ko rero Niko mwishimye mwe mutaramenya n'igiciro. Iyi ngo tubwira ahubwo ngo nangahe. Ndagurishaga. Macati ndayigurishaga. Isambu, Ndawugurisha. isambu yose uko muyibona. Ehe. Aya ninjye bari kubwira we kwitangura. Wese Ukamanuka ukagera niri. Niriya. Shakamo miliyoni 15. Mvuze yeya. Aha baduha 20. Oya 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 mvugire ibintu batonda. Baduha 20. Oya ayo nayanje. Ubutaha siko Ninjye ngiye kuvugana nawe. Ubutaha siko eya da. Uriya Ni njyewe 20 ugiye ndabazi kuvugana duha, nawe. bazi duha. Ayo nayanje nayanje Neza personel ma. Kandira. 20. 15. Si ubutaha ko baduha oya da. 20. 20. Nkanamuhinduriza ibyangombwa byose byose byose. Twagiye Ba rero tujya manza kwishaka. mubwire. Sa usanzwe uzi ko njyewe ndi umusherasheri kandi konje. International. International njye ndazwi. Ni ukuvuga ngo ikibazo aho gihagarariye uciriye menshi kandi dore ni amabuye. Hey. Umukire arazi ibuye agacukura akagira ya amabuye ho. Ukuvuga rero sarabo ndaza no gukura amabuye. Niba ari aho kugura. Uwo muri dore. Niba ari aho kuguraho ni 5. Nabariya bakobwa bose ninjye wabahaye akazi nirahijya ari abandi. Umushinga wawe uzawugurishamo gute? Niba ari aho kugura ni 5. 5 ndakura. Simboga rero zirimo aha bazita gutebeza amabuno. Urumva? Nyine barashishe. Turagushaka uwo 20. Ubundi barazijya. Ubwo wese tutararenza. Oya. Nazingiye babakire b'i Kigali bo. Uzaduhamo ingahe se ubu? Kugira ngo bagire bya bintu by'ibinyashi bintu biburungushuye bya bagira amabuno. Azaduhamo ingahe nje uko nakorera ngo musanye murazi. Uyu mugore agenda ku bizunguzo kagira byahongo. Ntago nkorera ubusa. Nanga nje. Nanga. Miliyoni 15. Niye njewe twebwe nyine mwebwe muri abashereshe. Uzaduhamo 6. Arenga he? Arenga ho kure yayo ngayo. Zingahe? Oya muje kugenda mwishakire mu mugabo. Naho arubwo muri uzaduhamo 6. Muri abana uzaduhamo 6 nawe ujyane. Uzaduhamo 6 nawe ujyane. Wera kwinaniza twitugende. Mwe mugende muzana umukiriya murenzeho nabaha 20 zaba ari izanyu. Nabaha 18 zaba ari izanyu. Kumva nabaha izirenga kuri 15. Izirenga kuri 15. Uremeye mwizanyu. Nta kibazo. Yari gucira ngo 30 kansize. Kandi muraza ngo ni 30 wajya ngo uzabakora mu mifuka. Nizeye ko muraza muzanye umukiriya. Nta turatsinda wowe aho. Bamasira hano ngiye kubona ibyo bipantaro nta mukiriya uzanye ndabishwanyagura. Reka twihute. Abakiriya bara. Yemwe bako. Muze hano muzamuke mugende. Mwebwe muruva amafaranga. We realize this. Muze. Je gute? Bahembe? Amaye nka. Waje kare twatara. Simbahembye gute koko ngubu? Bahembye gute? Ere none natwakoze. Okay nta kibazo. Amafaranga yanyu murayabona mukanya. Mukanya? Mugende mwe muntegerereje mu rugo. Ari umukiriya ntegereje tugiye kuvugana kubindi. Oya wa musaza we. Tereza amafaranga. Reka ntibyavamo. Ntabwo dutinda. Nyine twishure. Ngewe ngiye kuba ntegereje umuntu hano. Ngiye kuza kundeba. None kutamutegereje mbere yo kudukoresha. Kandi bise bihinduka. Bise bihindutse ute? Nese biraduhindukiraho. Iye ngo mufate inzira mugere muje mu rugo. Mu rwanje ni muhazi simwe mu nkuyeyo. Gende muje kuntegereza. Ukuntu bimeze bikugenda biri nyonga nyonga nk'uduhene. Mwihute cyane mubasha. Sha Imana izikungura abantu bagakira nukunguka abantu bajya bakira bagakira bakagira amafaranga bakaja no muri Kigali hose bagaturayo bakubaka imiturirwa ama etage n'ibiki byose. Imana inkuye mu cyaro miliyoni 15. Nabibabwiye bahita babyumva bahita babyemera. Ewa noneho nungutse igitekerezo kambe ngiye kubatangirira mu rugo kuko ubu nubundi se igisambu nayiguze kera nyiguze ibiceri 70 by'amanyarwanda yose ukwingana. Hano nahaguze ibiceri 70, hariya nahaguze ibiceri 50, hari naho naguze ibiceri 15 hariya. Hari n'ahandi hirya naguze 1000 kimwe kera. Ubu rero ngiye gukira kabisa. Ngiye gukira rwose ndakeye. Antahisha. Mugere vuba vuba wenda. Ngaya ntago kazongera kugira. Cyane. Uri kwihuta cyane. Ihute. Dore kunywa ariko noneho mwana. Ura ku mugoroba jewe. Tugere mu rugo njye no kugwakubita. Tugende. None tugende. Igihe twagushakiye. Ubwo wanjye Janvier meze ute se kidama? Umugabo se baramushaka. Yari yagiye. Kumutamitse inzira mu gihe. Twari tugiye kwikopesha. Kopesha se wange habaze birya. Kanayo shaka. Ariko twakuzi kusatsaga. Byaba nduko byesho mwahuje. Nta n'ikindi cyari cyagera mu kawa. Ari kubwira ngo tuje kurya. Ubwo mwahuje. Mwahuje. Muri kurya mute mu byukuri. Ariko pa mbyiza uko uheruka guhaha ajyana. Biriya ntabwo ari byo. Kubona amafaranga si uwawe. Amafaranga bakayaguha nimugoroba baragugurira umuhisi umugenzi akira 5 Mwebwe akira aguriraga 5. gusa ariko. Ndi gusabana mu rugo ibiryo bihari bishize Gusabana birahari. Pa uvugishije ukuri. Kariya kawunga twari turi kujya si kakaba katugemuriye ejo bundi. Kuko mutoro nta mwatamirana. Reba ukuntu umeze ariko. Oya wenda kuzura umunyenda wenda kuzura niwe unabimara mu masafuriya. Bira ko mushiki wawe avuga. Amafaranga. Ubwo rero uri kwigira umuntu muzima. Aya ari kugurira abantu. Abonye ko naheshye mwana. Amafaranga ufite utuntu. Rwamazira. U Rwanda rufasha Amerika. Ku mugoroba uri gusengera umuhisi. Atiyo. Fata icupa. Fata icupa. Wone na hariya kuri mobile money utari wasinze. Nizana nkwereke. Agaciro. Iyo fata ariko mwana utankwa. Ariko urijije. Baje guhaha. Telefone yunganyije. Oya na wewe dufite uko tubanye mwana. Dufite uko turabibara. Turabyumvisa mwakira. Ayo ubwo se turagura nushaka kuyigurisha telefone urumva? Baye n'ayandi bajye guhaha ariko umpaye ubonye umpereza ubonye. Tuje kuba twicaye babibarutse turye. Eh mugende mwana. Aya ngaya haravamo inusu kandi naturaha. Barabahaza. Bamuzi bamumushinya afite. Mukabaretse n'icupa abari unagera yarakumena. Narenze 1000 icupa ndabandi kumura mufite imbaraga muzakora. Arakumenagura ngagenda mufite imbaraga muzakora. Igendere. Ndabitegereza ngo ngiye ngo ndikubahahira ngo ndenze 1000. Mumaze kugira amabuno n'amakote n'ibiki namwe muzaha. Aya ngaya umunyu gwashiga amakara. Amakara badutumye. Uraza batuma. Ahubwo hari ikintu nashakaga. Ndashaka nagura umurima hano w'ikino kibaya. Iki kibaya bambwiye ngo wabamo uturima twiza, ushaka kuzagura umurima. Mbese ukumva ko wabona umurima gute utashatse abasherisheri? Abasherisheri? None. Ikibazo se subizi ko inana hamenye sherisheri. Tugene hari igihe wenda uzababona. Ariko babajije muri quartier babakwereka. Nyine nshaka ikibazo nshaka umurima vuba none. Nshaka wenda nibirenge nibura nk'iminsi ibiri cyangwa icyumweru. Nyine ngo ni ugushaka abasherisheri babariza muri quartier. Amafaranga mfite nyine nakoresheje nshobora guhita nyarya kandi ntabwo byaba ari byiza. Naguze umurima bitarenze nibura icyumweru cyangwa iminsi ibiri. Tugende nyine ujya gushaka tujya kureba ko turabona abasherisheri cyangwa nimero zabo. Ahubwo se nko muri iki kibaya nibura. Iki kibaya nabona umurima nibura mwiza. Wawubona. Wawubona nyine ariko abasherisheri nibo baba bakenewe. Se si hahenze we? Hadahenda se. Nase urashaka umurima udahenze. Udahenze? Wa niyo waba uhenze ntacyo nagura ariko. Cyabise ko amafaranga yabuze. Nyine ubwo tugende tujye kureba nitubabura turareba turashaka namba zabo. Uzajya urahinga ariko nyungura. Nzahinga. Sibyo? Cyangwa tuzaharimira abana bacu tuzabyara. Oya natwe tuzahahinga nyine tuzahabaha se bazakora bashaka iyabo. Ko nazi guhinga? Uzabimenya nese uzabyara utazi guhinga. Uzanyigisha. Uzabyara utazi guhinga se. Uzagira abagabo. Reka mubwira abantu bose babyara nuko bazi guhinga. Icyo nikimenye no gucuruza ntago nzi guhinga. Cya kibaya cyatugaburira. Kibaya ni kizima. Murimo kubita umwice neza. Ngiye kwirana aho kizira koko. Icyo ngicyo batuye neza kutanzuha. Mwizi quartier njana. Amasirabo kuri kwihuta se kandi turi kugushaka. Amasirabo wera kugura. Dushaka sikagira dore nabangaba nibo twari tuhuye n'abandi baryambazi. Jambazi post. Dore uyu niwe musherisheri ubundi umva wemewe. Ubizi weho aho ngiye kwivuga ahubwo umvugiye ibintu. Ntabwo umuntu yivuga ahubwo abandi nibo bamuvuga. Ujye muramvuga mwadore. Iriya abantu bari iriya ugakata kuriya ukabirambika. Ariko se utubundi wa mugabo ngiye yobaye mwaka gace kose utangiye kumbwira gutyo nakubwira n'ikintu nshaka. Icyo kintu nshaka nze kurushaka. Nyine shangira mbye ngo murabasheshe nibyo ra? Ashana international. Rero ibyo uri kubibaza. Sirabo number 1 njewe. Nyine ikintu nshaka ngiye nshaka umurima uri ahantu nyine mu kibaya nk'ahantu nyine hari. Nkaha ngaha mbese. Mwaka gace. Mwaka gace nyine ko nandi kumva. Ati byaba ryarangiye. Ahubwo se nawe ubona amahoro. Sibyo no kubeshya nawe mwibwirire ndavuga ngo yarangiye. Mu murima wabone. Iri mirimo irahari si yo gusa se hari. Urimo se koko? Ahubwo ufite angahe? Mfite angahe se utarajya. Ushaka ahubwo utarengeje angahe? Jewe se? Amafaranga mfite byaterwa n'umurima mufite. Tumanuke. Sibyo? Mfite imirima ya miliyoni n'igice, nkagira miliyoni 5, nkagira miliyoni 15, 20, nkagira iya miliyoni 20. Njye niyo yaba ari miliyoni 50 cyangwa n'100 ntazishyura. Ariko mbona umurima ari mwiza pana kuvuga ngo ni imirima ndacoboka kugira ngo umurima mwiza urera mbese. Umurima mwiza wera. Ukumva? Uri n'ahantu heza kandi munini. Kubona yayabona. Nshaka umurima munini uri kumva. Kubona umuntu umeze nkaho ari gukira vuba. Uzo nshaka kujya mpingamo se? Nshaka kujya mpingamo imbuto zigira. Umusaza turamusanga yena. Iyi mukomeze tugera ni kure tuzaza. Abagabo ko kuri kumwe uba ngandi ko bari kwiga gukiramwa. Oya abana abasherisheri turikira mbere. Abana abasherisheri koko. Oya bamwe. Oya ari kwiga gukira ariko akatuhamugera. Turanyura he? Tugenda ari kwiga gukira. Tugende wa. Abana bari kwiga gukira babara amafaranga. Miliyoni 2 bagahita bakubaka ngo bwabaye 8. Rwose nanshaka ko wenda iyo tutababira umuvuze ngo ndikubeshya. Oyi isambu umuntu ureba ahubwo abiri mu beza yantwikiye imyenda ugahita uvuga ngo ahubwo ko muri kugendeshwa buhoro murekurane mu bangu gushushanya ariko muri no kudukereza ubundi kwanza dufite n'akazi kera. Okay twihuta reka nisa ikibazo kintu ari ikibazo mfite baye kimwe namukaze mwana we ariko turashiwa zaraburi mwana Mwisesha Katurebe Wafasha nakagera nkoresheje kugira baje imbere. Umva nukuvuga ngo turawuriye birarangira. Ese turongera tuhagurisha handi. Ngo nyine byaba n'100,000 turabifata. 100. Ese soko ya kayayo amazira ayayo nyakasani. Ariko ntawanga ifaranga murindi. Icyo waba uri n'umusazi wawe. We kamutaka ngo tugende mu turatinda aka kanya. Mbona mwe kugenda. Ego nanshaka nkeneye kujya mu kazi. Ntabwo tutinze tunari kunyanga. Naho ubundi telefone hageze. Wahageze. Singiye isambu se singiye. Bo urareba ndabona harimo n'imyaka. Reba iriya mu bugari bwayo. Dore. Dore mu bugari bwayo ngiyo imboga zigaruka. Twakirwa turaterana metero rero. Kureba. Ntabwo twayigura rero. Ukagaruka aha. Ariko abantu b'abakobwa mwigize bate. None twagura iyi sambu irimo imyaka yazera ryari tukabona guhinga. Iriya. Abantu baba. Wabyishe kare uza kugura ukazana ni. Oya iyi sambu ni nziza. Nziza byakera ryari kugira ngo natwe tuzahinga. Ubwo rero urabona imyaka twayibagurisha nta kibazo. Ikenze n'imyaka murayitugura. Izi mboga se wasanga ni umushinga. Izi mboga zo twazigura da naho tutarazigura da. Urugo ruboga vayo. Ariko se kambanze mbabaza. Nise izi mboga ahubwo uri mu muguzi nta yandi magambo shaka. Ese mukwa naje kubakinisha mwagabo. Turi no kwihuta. Nishyure se ariko se we mutuze we. Nanga ahubwo wowe. Nishyure kambanze mbabwire. Ubundi mwe ngahe? Itonde gatoya mbere y'icyo. Ubundi mimano wande. Semwa. Ni rwa masero w'umurimo. Koko se ni uwanjye. Peke ibyangombwa ndabifite. Urumva? Ibintu mbese nanga yawo. None mimano nangahe? Nukugurisha ngahe? Ni kuri Venice miliyoni. Shaka mwize. Ebyiri. Veni. Mu cyaro kwa amafaranga uruko nuri kwera. Teruye nurigeze ri. Umpaye ushaka. Ara hirya sanye nakira. Vugiriza. Teruye nirigeze ririya umpaye ushaka. Reka manze mbabwire. Avugiriza. Reka mbabwire kana namwe wike goka byajya mu mwana nkwe. Nta mwana singa. Usanga nibura 200 200,000 nibura angahe? Mabiri. None sinakubwiye ngo nawe nawe nagushaka kugura 200 yagura uyu murima. None se kamubwire. Umurima wo mu cyaro reka. Mubwire raho atakibwira. Twe turi kwihuta duhijana. Uyu ni umuguzi. Ujya mukobwa naduhijana twe turi kwihuta. 100,000. Twe duhijana twigendere turi kwihuta. Nta bintu by'inzoga z'abagabo ariko. Kubera iki? Turi kwirukanka ariko. Oya ratabyihorere ngiye gushaka abandi bo kugura hano. Mwamubwiye nyine muri seri, mwamubwiye muri seri. Oya! Miliyoni 2 no gasubiza mu reka miliyoni 2. N'ubundi wawuguze. Miliyoni 2. Ko waduhijana. 100,000. Duhijana twebwe. Kose kubera iki ushaka kuba kimwe kumwami 20 mukambwira 100. Umwana ahubwo amafaranga wayazanye, amafaranga wayazanye urayafite. Reka imanze mbabwire. Imana nyana gushaka no kugura. Cyangwa ushaka numeze nk'aba we mumbabare mumeze nk'abatuzi. Imimano wanyu. Miliyoni 21. Uyu ni papa. Uyu ni papa njye. Wimbeshye. Doko iki ngiki kiri gushaka. Itore mbanze nkubwire. Kubiranya n'inzara ntikimenye ko n'ibintu byapfunye ndi kubishaka. Miliyoni 20 100,000. Ajya warunshubije angahe rato? Ndamubwiye miliyoni 2. Ngamubwire pa nje ndashonje umuntu avuga makeya nje ndashonje. Ngarita kaboneka ko kanya cyangwa urasigaramo cyangwa urama. Nje naje kugura umurima. Kugura nyakugura ntabwo naje kwikopesha mwana. Nyine hari umuntu uvugana nawe akavuga ngo nzayaguhe ejo ngo bufashe yawe biraguko nibyo shaka kumenya. Oya nta ndayemeraga. Nubwo tugakorana nje amafaranga ndafite ntabwo ari iki kibazo. Iki ntabwo ari cyo kibazo sibyo? Amafaranga arahari. Amafaranga yarahari ntabwo ari cyo kibazo. Ni nangahe? Mpereza rero. Ahubwo izo miliyoni mwazemeye mbahereze. Ntacyo mpereza. Harahange se ko nta kibazo duhize. Ko witwa nde? Witwa nde? Yitwa nde? None icyangombwa cy'ubutaka kibagura umurima batanditse se. Wagura miliyoni 2 ukabaza icyangombwa tuza. None kumva miliyoni byari igice 200. Nyirumva. Ngo n'icyangombwa ngo tukirenge ngo bakijyane. Tutakijyana se ntabwo turuba tugura. Yesu ngo mamungurisha cyangwa mamundi muri umurima n'uwanyu. No mu gitondo mubyuka. Hari uwadakuza se akabagira mu. Naka kanya muhita mushiramo n'abantu bo kwa Murura dore. Harimo byatangiye kujya. Byose mujyane. Byose. Twebwe ibintu byo kwa noteri uzaduhamagare. Ugaruka mu. Nuko bwije uzaduhamagare duhuguse tuje guhinduza. Nese muzajya guhinduza icyangombwa mutaduhaye nyine mukiduhe tuzahita tukiza turabe inama y'abagore n'abagabo no koko bambwiye ko kububarizira abibaza nawe bahere miliyoni 20 bageze miliyoni 2. Nese urasa umwana urawundi wari ukubwira 100,000 kara nta kana ke burana n'ibyo kazi karasa karabiza ko uranyine uramugabo Dani ndamuzi tunayabe tutananditse bazandike nese ko bwije zandike ejo. Okay reka ngiye nacyo ubwo ejo nzaza kubareba tutubweke ejo nzaza kubareba deburije tunashake n'abagabo ejo tuzaza kwandika. Ubwo se utayabahaye ugasanga ejo uhishyuye abandi erega hano hantu ni heza. We muracyari mubeshyije. Reka ndaje boss ndaje. Twigendere bose. Tuje gushaka yani wayabishyuye mwe n'ubundi nta mafaranga mufite mwe n'ubundi. Akose we. Se murayafite. Amasera batugende. Ako nawe meze nkaho wajya umwana wibye. Batamubwiye. Uriya ni umwana sibyo? Jya ujya shera. Ni papa faranga ndabaza naki. Haba kuri telefone urahereza. Babwire nimero bashire. Guhinduza nge nzabiza. Okay ejo ngiye kuyabaha. Uri kumva? Ejo nzaza twandike. Twandika nyine. Kumva dore burije ntabwo ndi kubona amasaha ageze kwe ntabwo. Sikigiye waje kwa noteri wanyu. Natwe ubwacu uranadukeresha. Noteri ukora gasa 12 ni wahe. Sikigiye wabona. Mbwire nimero. Mbwira nimero zanyu ashireho cyangwa kode. Kuri hano. Yimuhe ayizishiremo. Mbwira nimero zanyu. Shiremo. Andika. 7 8 8 6 4. Andika vuba vuba. 8 9 8 0. Nakiyemo kode nyohereza. Rwa Masira. Masira bande. Ofishu. Rwa Masira ofishu. Ni izina rigeze rwo mu cyaro. Siko ndi cyamamare baranzi hano. Nayohereje nabonye phone yawe. Ese ahubwo singabo ahubwo babana boko bakurinda ya myaka. Urabona bako. Singabo. Wayabonye we. Banze ngiye wayabonye. Ariko njewe ariko wancikanikira. Kageze ho kera. Nje wancikanikira. Amakuru. Sha wareba ko yaba yakuyeho zeru mwa. Wancikane kungambisha nje. Yewe. Kungambisha iki ariko nje. Dore boss waha. Nje ndi ku rwego rumwe nawe. Hari akazi bafite se muri minsi ngo muri kwishuri se muri biruhuko. Ako turi mu biruhuko. Nagiraga ngo mbakaze nyine mujye mundinda binuza urabona hayikuza n'inyoni zikaza zikazangiza zino. Nyine zinyoni ziri kugira umurima. Ziri kujya uruyange. Ujye kitugera range rutaza ahubwo mu mgenza. Jye muratera inkuza. Najya mbahenda sibyo? Angaha huko. Ugenda mufata agataka ture ko muzamubimenye. Nuko gutera tugende twese hasigara abo bana. Itondare. Nacyo cyangwa ubundi season twasuye nushaka mugihe nacyo. Oya twese turagendana da. Okay ntakibazo. Uri kumva? Sigara abana. Noneho ndacyo kukwezi nacyo nzajya mbahemba. Reba baramuraba. Binyuziriya bikongeye bikanyuririya bikongeye bikanyuririya hose. Ukwezi nzajya mbahemba. Dore no kuva hari haruguru na hano dore hari hirya uri kumva? Kandi buriya habaye n'ikibazo bakajya bamushaka kugira ngo ntamvugishe. Cyo nuko bana mukunda konekera muvugishe. Muri muri cera hano. Iyo tonarahuraga. Okay ngo tugende tuveho. Hano. Mwamwigenda bana. Tuve hano tugende. Tuzabona icyo kuvuga. Naba bosi wanjye. Ubwo naheje neza. Dusinye. Muri kumva? Abana ntabwo mwarinde neza. Ntugire ikibazo, ibyangombwa birahari. Birahari ko. Ndi kubona bwije. Ese nabigumana ngo nzabirye? Nta kibazo papa, nta kibazo. Sawa. Dutangira akazi ubundi sigo. Iyo bari gucunga bashakaga nk'utu tuntu. Ugira inyoni ziruka ugiraga nk'ubu. Itaka. Ukabona ziri kuguruka. Uku. Uko wayica ataranje akamira igicariro. Ubundi azaduhemba ngahe mama? Yakubwiye angahe? Ntatamemba nka 40 nanze. Mureke nagaze kazi turi gukora nagaze kuna amaboko gameze. Kwirirwa n'inzara iri kunyirira byaba bifashe. Ukuntu umeze? Sha mu nda kudo. Ubundi kiboye na biriya bigori byeze wenda. Twaje kubamo imisigati. Natagwa. Ko nanzara rero rwazaga umutinde. Nanje nibye. Ibi bintu itobo byitaga ibiboga. Ibiboga. Ujasoroma tukaja kubomesha. Mama sinagare mu rugo. Inde? Mama. Ukibasha ukabijana bakabiteka. Bigurisha. Onje nabimujana tugateka tukarya. Nuko twaje kubigurisha tukaza tukagura najana no mu rugo tukaza tukariramo najana no mu rugo. Nuko mwana dushaka ibiti nka kano kose tugarandure dute twiyubakira akazu. Ahubwo ngo muti kimwajajara kugira ngo inyoni nyikacire. Is nyikacire. Iyo niyo nama nje nakugira. Ahubwo si kuko nayo kunywa ntabwo ajya akagira mu rugo kuri njyewe. Agafaranga hera ukangerera mu rugo. Rero icyambere uromanza usanzwe ubizi munyamahanga. 1000 cyanjye cyungutse buriya. 1000 cyawe na cyo yanywera hera nuko kwezi. Naguha mitsingi imwe nini. 1000. Ukunda gusinda vuba we. Mu rugo sinkageze yiki. Wageze iki kaye amafaranga tare kugera mu rugo. Muganira ayo mafaranga turayamabuze. Amafaranga ntarayo kugera mu rugo. Nyine muri varukana. Nyine uri kuyageza mu rugo sibyo? Uri kuyageza mu rugo gute? Turayaha nyirayo nangwa. Nyirayo nde? Ariko se wundi twayagezayo. Nyirayo ngewe se. Yatubwiye 15. None habyo duhaye zingahera. Ngizi ni 2 n'amazero 5 kagerekera hirya na 6. Yemwe nisomera kabiri. Miliyoni no kuyabara nisomera kabiri nkarenzaho amazero. Ariko turahita twimuka. Turimuka. Twimuka sinangana twari cyarire se twande. Kavukire se wahavaye. Ngewe ntibinabaho kwiribuye sinzahava. Tugende. Mukabare niyo gahunda ariko. Nagaswigingiri ngewe. Rero mukabare niyo gahunda. Ariko uzabutabaho mu gihugu n'ubwenge uzakibeshwaho n'ubucuruzi. Wapfa. Sinakubwiye ko bari abasherisheri umva nako kanya. Ariko se baba bayifite imirimo. Mfite ikibazo. Nigera sambo ni nziza pe sibyo? Ni nziza nyine. Hawo bagomba nyameze kuri yabajagaraye kuri ya koko. Cyambere se suka isambu bayiguhaye kandi nawe wabishyuye. Ibyo kujagarara kwabo ntabwo bikureba. Noneho uri inama sibyo? Iyo ngiye gufata imodoka nsuye mu mujyi. Hano naje nambaye imyenda kwa kwenzi ko ngiye mu muzamu bitaka naje nambaye imyenda ngiye gufata imodoka nsuye mu mujyi. Ubwo nese wajya mu mujyi gute kandi ejo mu gitondo aribwo tuzagenda nyine bakatwandikira. Urabure tuzagenda ejo turangije kwandika barangije kugira duha intuza nese tuzandika udahari. Ejo shaka ko ndari na. Ndashoboka. Ejo shaka ko ndari na. Ubwo nyine genda uzagaruka ejo. Cyangwa tuyenye kuranza na. Urabyemera? Ese ibyo ngibyo nabyo birimo. Birimo nyine. Wewe ujya kurara iwanyu. Mu gitondo nyine ubwo uragaruka nanjye. Ahubwo wowe ejo nakwe mu gitondo ndaza guhamagara ugenda ushake abantu ndi mu modoka ndi kuza sibyo? Umubwire nsinde kuhagera mwahageze mwarangiye kubyuragaza ibintu byose. Bite tubikemura mutaniswe no mu no mukozi. Reka tujyana hirya tujyana no ku modoka sibyo? Tugende nyine. Nari nkukumbuye ariko.